Imigani iba myinshi, amateka yanditswe akarusha. Ibya Nyiransibura wanyaye Ikivu byo byabaye kimomo mu mateka y'Abanyarwanda batari bake, bamwe bakabifata uku, abandi bakabifata kuriya, aho bamwe bitsitsa bibaza uko kunyara kwakoreshejwe ngo Nyiransibura anyare ikiyaga cyose kidendeje kuriya. Nitwa Dushimimana Ozemimosa. Byakomotse ko Nyiransibura yaba yarikoze mu mitana akanyara Ikivu kigandagaje kuriya. Iby'iki gitekerezo cy'inkomoko cy'uko Nyiransibura yanyaye ikiyaga cya Kivu tubitekererezwa kwinshi, harimo no kugaragara mu gitabo cya Padiri Pages cyitwa Eho yamamite au centre de l'Afrique cyasohotse mu mwaka w'1933. Nicyo cyaduhaye ibirari by'icyo gitekerezo cyabiciye bigacika mu myaka ihinga 800 ishize. Inkuru nkomoko y'icyo gitekerezo ikura umuzi ku ngoma y'umwami w'u Rwanda Mibambwe Sekarongoro, aho yari yaranyaze uwitwa Nyiransibura wakomokaga mu gihugu cy'Ubunyabungo, kuri ubu haherereye mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Ibitekerezo bivuga ko Nyiransibura ari mwene Muriro, kandi bwami kaba Nyiransibura yari ashinzwe ibijyanye n'isuku yo kwa Ndahiro Cyamatare. Insiri yabyo yabaye igihe umwami w'u Rwanda Mibambwe Sekarongoro Mutabazi aza gutekereza ibyo guhorera nyina Nyiramibambwe Nyabadaha waguye mu ntambara y'Abanyabungo, ubwo Sekarongoro yahungaga Abanyoro ubwo bagabaga igitero cya kabiri ku Rwanda. Mibambwe yiyemeje gutera Ubunyabungo, yitabaza Muhoza umwami w'Ubugesera n'umwami w'Uburundi, bose baremera batamika urugamba. Urugamba rwarasojwe, Abanyarwanda baratsinda, Muriro Muhuye umwami w'Abanyabungo agwa mu muheto w'Abanyabugesera. Urwo rugamba Sekarongoro yagabye mu Bunyabungo nirwo Nyiransibura yanyazwemo ari umwana utaraba igihenga, nuko azana i Rwanda arererwa ibwami kimwe n'abandi bana baba barabuze ababyeyi mu ntambara u Rwanda rwagabaga n'amahanga. Nyiransibura amaze gukura ku ngoma ya Yuhi Gahima wazunguye se Sekarongoro ku ngoma, yabaye umwe mu banyamirimo b'ibwami, anakomeza iyo mirimo no ku ngoma ya Ndahiro Cyamatare. Nuko umunsi umwe umwami Ndahiro akoranya inama y'abatware be biga ku bijyanye n'imitegekere y'ingoma ye n'urunturuntu rwanukaga hagati ye n'abavandimwe be barimo Juru na Bamara bashakaga kumwambura ingoma. Nuko muri ako kanya bumva urusaku ruravuza ibintu bibombogotana. Bari bibagiye ko aho bakoreraga inama Nyiransibura yari hafi aho ngaho arimo arakubura. Ako kanya Serwakira yaraje isanze ibintu byose, bimwe irabisenya, ibindi irabimenagura, ibihindura uburere, abari aho ngaho barakangarana, bibaza ibibaye birabayobera. Abapfumu b'ibwami barahagobotse bakura abari aho mu rujijo, bemeza ko ari uburozi buvuye mu Bunyabungo kubera uwo munyagano Nyiransibura bazanye i Rwanda, dore ko Abanyabungo bari inzobere mu kuroga, cyane cyane uburozi bwo gucuragura. Batangiye kwiga icyakorerwa Nyiransibura utangiye kubagabiza ibirozi by'iwabo, bamwe bati akwiye gupfa, abandi bati hakwiye icyakorwa ngo bakize ingoma. Gusa uwitwa Mpande ya Rusanga wari umwira arahakana ati ntakwiye kwicwa rwose. Uyu Mpande ya Rusangana yari asanzwe ari umupfumu w'ibwami. Abandi barakomeza bati urusaku mwumvishe ni ubukonikoni yaduteje buvuye iwabo mu Bunyabungo. Yaturoze kandi igihugu cyose yakirangije, azaba impamvu yo gusenyuka kw'ingoma, akwiriye gupfa rwose nta gisibya. Nuko bakomeza kubiganiraho no kubinoza, bemeza ko Nyiransibura atakicwa ahubwo acibwa mu gihugu cy'u Rwanda. Mpande nk'umwiru n'umupfumu w'ibwami yungamo ati: kugira ngo twirinde amahano yagwirira igihugu cyacu uyu munyabungokazi amennye amaraso mu Rwanda, ni ngombwa ko tumuca tukamusubiza mu gihugu cy'iwabo. Ababwira ko bamuha umugabo wo kumuherekeza akamuba hafi, yabyara umwana wa mbere akiba ingobyi y'umwana hanyuma agahungana nayo akayijyana mu Bugesera, bityo ingoma y'u Rwanda ikabirunamuwe bitewe n'uko babonaga igeramiwe, kandi ko byanze bikunze Ndahiro Cyamatara azagwa mu ntambara arwana na bene se bashakaga kuyimwambura. Abatware bemeye iyo nama ya Rusanga ndetse n'umwami Ndahiro arabishyigikira, biremezwa Nyiransibura asubizwa iwabo mu Bunyabungo, bamuha umugabo bajyana ngo amucungire hafi mu ibanga rikomeye. Bageze mu Kinyaga cy'Ubukunzi mu majyepfo y'uburengerazuba bw'u Rwanda, bakirwa n'umuhinzi waho ari nawe urongora Nyiransibura amutwika inda. Uwo muhinzi yanyuzwe na Nyiransibura, maze mu gushaka kumushimisha amwubakira urugo rwiyubashye mu kibaya kigari giteganye n'ikinyaga ahagana mu burengerazuba. Hashize iminsi Nyiransibura arabyara, ariko ngo ubwo yabyaraga isuha yaramenetse, maze amazi yuzura muri icyo kibaya, ikivu kivuka gutyo, ahantu hari hubatse urugo rwa muhinzi hasigara hagati y'amazi, yanga kumuhitana kubera ineza yagize habikirwa aricyo cyitwa Ijwi. Icyo gitekerezo kivuga ko Nyiransibura yamaze kubyara baza kumushagara no kureba uruhinja. Muri ako kanya wa mugabo umwami Ndahiro Cyamatare yari yaratumye kwiba ingobyi, aba arayifasha ayishyira mu gitete umwami yari yaramuhaye asohoka ubwo. Gusa ngo uko yarushagaho kwatanyagana i Rwanda, niko amazi yuzuraga mu kiyaga ahitana urutoki n'indi mirima yari ihari, ashaka kumuhitana nawe, ariko abasha kugera ku butaka amazi ataramukoma imbere. Umwami Ndahiro Cyamatare amubonye arishima, hanyuma ahutira ahamwohereza mu Bugesera hari haravuzwe na Mpande ya Rusanga, ya ngobyi bayibamba aho bari barakoresheje amabuye arindwi nk'uko byemejwe n'indagu. Nyiransibura yaje kumenya ko umugaragu yari yarahawe yacitse kandi yanamwibye ingobyi y'uruhinja rwe, maze aravuga ati: nzi impamvu umugaragu wanjye yahunze, ni umutwa buriya yarashonje. Nyamara Nyiransibura ntiyari azi icyihishe inyuma cy'uko iyo ngobyi yagombaga gucungura u Rwanda. Umwana yahawe izina rya Nsibura, Nsibura akura abana na se na nyina hashira imyaka n'indi irataha. Umunsi umwe Nsibura abwira nyina ati: mawe, umunsi umwe nzarwanya Ndahiro. Nuko nyina nawe atera hejuru aramubwira ati: ni gute uzashobora kurwanya umwami w'u Rwanda mwana wanjye na so byaramunaniye? Ese uratekereza ko uri umunyamahirwe kumurusha? Mu kiganiro cyari cyuzuye uburakari, Nsibura yaramusubije ati: nzagerageza mwivune, kuko namenye urupfu umwami yapfuye azize akagambane ka sekuru wa Ndahiro Cyamatare witwaga Sekarongoro. Uwo mwanya Nyiransibura ntiyabashije gucubya amashagaga y'umuhungu we. Icyo gitekerezo Nsibura yagejeje kuri nyina yakomeje gukururukana nacyo ubwo yashakaga kwihimura ku by'Abanyarwanda bagiriye umwami wabo Murira Muhuyo ku ngoma ya Sekarongoro Mutabazi wari sekuru wa Ndahiro Cyamatare. Nyuma yatumye kuri Bamara ngo bafatanye na Nzira ya Muramira umwami w'Ubugara bagiriza ingoma ya Ndahiro Cyamatare. Nzira ya Muramira yohereza ingabo zitwa Abakongoro ngo barwanye Ndahiro Cyamatare. Nyuma yaje gutuma kuri Bamara ngo bafatanye na Nzira ya Muramira umwami w'Ubugara bagiriza ingoma ya Ndahiro Cyamatare. Nzira ya Muramira yohereza ingabo zitwa Abakongoro ngo barwanye Ndahiro Cyamatare, ari nabwo yatangiye urubi rw'inyundo aguye mu muheto w'Abakongoro. Nubwo ari uruhererekane mvugo rwogeye mu Banyarwanda ndetse n'abaturanyi babo, ariko nta n'umwe wari watubwira by'imvaho niba koko ibivugwa kuri Nyiransibura ari byo. Ngayo nguko, ngiyi inkomoko y'umugani wabaye kimomo mu mateka y'u Rwanda wa Nyiransibura wanyaye ikivu. Nitwa Dushimimana Ozimimosa. Turabashimiye kuba mwaduhaye umwanya wanyu mukadutega amatwi, ubundi Uwiteka abahezagire, tubonane ubutaha.